Nongeye kubashimira abakunzi ba Kwezi TV, nshimira abantu mwese mudukurikiye muri hirya no hino mu gihugu ndetse n'abari hanze y'u Rwanda. Mbashimira kumukunda kandi mukurikiza ibiganiro bitandukanye tubagezaho. Uyu munsi umuntu turi kumwe ni Miss Rwanda 2021 ni Grace Ingabire. Umuntu turi kumwe wabaye Miss Rwanda 2021 ni muntu ki? Sanko twibwira ku buryo uretse ibyo twumvise mu itangazamakuru, ibyo twumvise wenda byo introducing mu irushanwa, ku buryo tumenya background yawe neza. Nitwa Ingabire Grace. Navuga ko profession yanjye ari dance, akaba ari medium nkoresha gutanga ubutumwa mu nyine mbese niyo medium yanjye. Ikindi nkunda nyine ibintu byo kumenya isi, kumenya kwimenya, kumenya environment yanjye. So yaba ari mbikoresheje mu kwiga ibintu bitandukanye. Uduciriye hejuru hari ibyo tubwiye se. Grace yavukiye hehe, yavutse ryari, yakuriye he, umwana wa kangahe mu muryango w'abantu bangahe? Navukiye hano mu Rwanda, ndi umwana wa mbere mu rugo mu bana bane. Nakuriye hano. Wize hehe amashuri abanza? Wenda guhera nko kuri gardienne kugeza kaminuza? Nize Kigali Parents, nyuma yaho niga New Vision, then nyuma yaho niga Gashora. Aho ni secondaire? Kaminuza? Kaminuza nize ahantu bita Bates College. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hanyuma wenda dusimutse gatoya, waje kugira gute igitekerezo cyo kujya mu marushanwa ya Miss Rwanda? Mbere ntabwo nabitekerezaga, ariko nk'imyaka ibiri ishize ntangira kubona ukuntu Miss Rwanda itanga platform yo guteza imbere abari, yo kubaha mbese space yo gutanga ibitekerezo byabo no kubibyaza umusaruro. Noneho hagera mfite nk'ama ideas menshi, nk'ibitekerezo bitandukanye, nk'ama projects atandukanye, ndavuga that would be actually a great platform. Noneho njya nkangurira abandi bana bashuti banjye bagenzi banjye ariko batoya kuri njye kubikora. Noneho umunsi umwe umwaka ushize ndi kubikangurira murumuna wanjye, ndambwira se wabikoze ufite ama idea atandukanye, arambwira ko aho kuko ari wowe uyafite waba ari wowe ubikora. Noneho ndavuga okay, kandebe ndeba website nsanga imyaka bayongere, ndavuga okay, wasanga iyingiyi ari sinye. Ndavuga ko kan pursuing ino platform kuko nyine nafite amaprojet atandukanye. Ni gutyo byaje. Akenshi hari ababyeyi bamwe na bamwe batashyigikira yuko abana babo bajya mu marushanwa y'ubwiza, ubibwira ababyeyi babyakiriye gute? Barafashije cyane, bari supportive cyane, ariko bamfasha muri processus yose. Guhera irushanwa ritangiye kugeza risojwe, wowe wambitswe ikamba rya Miss Rwanda 2021, nize challenges cyangwa se nibihe mbogamizi wahuye nazo, uvuga uti biriya bintu koko ni uguhatana ntabwo biba byoroshye? Urabona guhera kuri beginning. Icya mbere ni abantu benshi ngira ngo bajya ko byoroshye, ariko ntabwo byoroshye. Wenda nahera nko kuri iyo bari mu matora, ntabwo nari nzi ukuntu bigenda. So ni ibintu nize biri kuba gushaka abantu kugutora kugira ngo vote zawe ziyongere. Ikindi gutangira gukora marketing, kwipromotinga ukoresheje social media, ni ibintu nyine nabyo byasabaga imbaraga. Ikindi tugeze no muri preselection, ukuntu nyine presenta ibitekerezo byawe, nabyo ni ibindi bintu nyine nabyo navuga ko biba bisaba ubwenge n'ubushishozi.
no muri bootcamp twiyaga ibintu bitandukanye dukora amagahunda menshi mu munsi umwe byari byiza ko byatumaga tubyaza umunsi umusaruro ako nabyo nyine byasabaga imbaraga nyinshi ako nyine byose nyine byari byiza nigiyemo ibintu byinshi uretse ikamba nibindi by'ibihembo wahawe mu marushanwa ya Miss Rwanda ni iki ukuyemo navuga cyane cyane mu by'ubumenyi uvuga uti nabyungutse mugiye kubikoresha mu buzima bwanjye ku buryo Grace wa mbere yo kujya muri Miss Rwanda azabatandukanye n'uwanyuma icya mbere ni navuga ko ari inshuti ndashimira cyane Imana inshuti nabonye muri no process abantu nyine mushobora kungurana ibitekerezo mushobora gukorana ku mishinga itandukanye icya kabiri support system so uhura n'abantu benshi batandukanye bakoze ibikorwa bitandukanye bashobora kukubera mentors so nabyo ni ibintu nshimira Imana cyane icya gatatu twizemo ibintu bitandukanye twize ku muco wacu ku gihugu cyacu so ni ibintu nyine mbese byanyunguye ubwenge bikanyigisha byinshi hanyuma mu bakobwa bose nzi ko hari challenges ziba zihari zo kuba kubana n'abakobwa kubasha ku sharana cyase kumenyera imico itandukanye y'abakobwa ngo baranga muri bootcamp ni icyo kintu umva utazibagirwa uvuga uti turi muri bootcamp umukobwa uyu n'uyu byagenze gutya na gutya ikintu navuga ni kuri njyewe byari byiza cyane kuko wahungutse sisters wahungutse barumuna na bakuru so ni ikintu njyewe cyari gikomeye kuri njyewe nishimiye cyane ntabwo nakibagirwa ukuntu twasangiraga mu gitondo saa sita na nijoro tukumacyo kintu navuga ngo ntabwo nakibagirwa no kuganira n'urwenya hari aho wageze ngo mvucize intege wenda uvuga uti irushanwa bya bintu birakomeye nyine ibintu byose bigira ahantu hakomeye tuvuge wenda yumva ejo bizagenda gute hari ubwo ndi prepared ariko byumva nyine part of the process ikintu cyose any great achievement iba ikeneye great effort so ni gutyo nabifataga mu bakobwa mwahatanaga se hari uwo uvuga gutse ibyo ari byo byose yumva ashobora kuzansinda numvaga njyewe bishobora kuba uwo ari we wese numvaga all of them bashoboye numva ose kuko ntabwo nyine nagiyeyo mvuga ngo ndashaka ikamba nyine nagiyeyo mvuga ndashaka platform ndashaka space yo natangaho ibitekerezo byanjye yamfasha gutanga ibitekerezo byanjye yamfasha gukora kuri ideas zanjye nkazibyazamo umusaruro nkazikoramo imishinga so nabifataga nk'ukuntu umuntu yaplayinga for akazi so numvaga bishobora gukunda bishobora kudakunda ariko nyine nzi ko byose nzabyigiramo ariko nyine muri make numvaga bose ko bose bafite amatalent atandukanye bafite ubwenge numvaga nyine it could be any of them kandi nabyo it would have been nice kuko nyine twese tuba dufite stories zitandukanye so ubumva ko nyine bishobotse buri muntu wese yabona nyine iyo opportunity yabona iyo support abakobwa mwari muhatanye imishinga ufite cyangwa se ibyo uteganya kuzakora imbere hari aho wumva ubageneramo akanya cyangwa abakobwa mwari muhatanye mu mishinga ufite hari akanya wumva ubageneyemo yuko muzafatanya actually yes twe twanabipanze ko tuzakora mu mishinga twese hamwe so I'm so excited kandi ubundi iyo abantu ari benshi nibwo ibintu bikunda so nyine I'm looking forward to it ndi so excited ko nyine bashaka ko twese dukorana tukagira wenda nk'ikintu kimwe igikorwa kimwe dukora cyunguka kikaduteza imbere twese abakobwa mwajyanye kuri finale umaze gutsinda bakubwiye ngo iki ndashimira Imana ko barabyishimiye bambaye hafi imbere na nyuma
muri make nyine bakomeje ku supporting ababyeyi bamaze kumenya ko wabitswe ikamba nabo kabisa bashimye imana cyane kubwiye opportunity nyine nari mbonye iyo platform iyo space ya twavuze imishinga ushobora kuzakorana nabo bakobwa cyangwa se niya ufite ku giti cyawe ariko muri makeya ni icyo uteganya gukora muri makeya hari umushinga nteganya gukorana na Miss Rwanda wo gutanga amatungo magufi ku baforomokazi bafasha abagore batwite ni umushinga wa IAF ikindi ni ugukora nyine kuri iyo mishinga navuze yo gukreatinga ahantu abadamu baza kwiga movement kwiga ku exploring nyine movement nyine dance studio sinzi ukuntu nabyita mu kinyarwanda icya gatatu ni ku creatinga espace aho abartiste bashobora gukoresha danse gutanga ubutumwa ibintu bya danse abantu b'urubyiruko ni ibintu bibainspiringa cyane cyangwa se bakunda abanyarwanda bizabasesekaraho ku bwinshi kubera ko Miss Rwanda 2021 abizi bizabasesekaraho nibyo nyine niyo mission yanjye buri kintu cyose iyo gitangira ari gitoya ariko kikagenda gikura kandi iyo wumva ufite nk'ubwo bushake niyo calling ubwo nyine bivuze ko wenda ni wowe mbese ufite izo nshingano zo kubiteza imbere so ni gutyo mba mbibona iyo talent cyangwa se ubwo bumenyi ufite mu bijyanye no kubyina na performance zawe wagiye gukora muri aya marushanwa wumva biri mu byagufashije kuba abantu barabonye ubuhanga ufite cyangwa se n'ubumenyi ufite n'umuco uburyo byaragufashije kubona ikamba ndi kumva atari byo necessarily ndi kumva kuko bari ibintu bitandukanye dukora ama challenges atandukanye muri bootcamp ayo kwandika ayo kwipresenta tuvuga ibijyanye n'ibyo tuba turi kwiga muri bootcamp bitandukanye so barebera ku bintu byinshi cyane ariko so nyine kuri ibyo ayo makriteriya yose bayagenderaho ubundi nyine bagahitamo hari umukobwa udukurikiye muri aka kanya ushaka kuzahatanira ikamba rya Miss Rwanda 2022 cyangwa na gatatu ni irihe banga wamubwira uti buriya nitwaye gutya nitwararitse ibingibi byatumye mbasha kugera kuri finali nibukana n'ikamba mbonye namubwira ikintu cya mbere ni ukumenya abari ukumenya impamvu ushaka gukora ikintu ukwera iki ushaka wenda kubona umuntu ukwera iki ushaka gukora bino bintu what is the motivation behind niki ushaka kugeraho kiri gutuma ushaka gukora ibyo bintu kuko anytime uzi like ahantu ushaka kugera anytime uzi the motivation ufite yo gukora ikintu anytime that motivation is right then nta kintu utageraho nta kintu utakora nta kintu utashobora mbese you can do anything and you shouldn't be afraid. Yeah, so ngiye icyo navuga nabwira buri muntu wese yaba ari umwari yaba ari abagabo sinzi like youth male youth niba hari nk'ikintu nka dream ufite cyangwa hari nk'ikintu ushaka gukora ushaka kugeraho wumva mbese ufite like that motivation that drive then ugerageza amahirwe yose ugerageza ama opportunity atandukanye uriyungura ubumenyi uriga cyane apana just muri class ariko kuri ibyo nyine ibintu bijyanye n'ibyo bintu ushaka kugeraho wiyungura ubumenyi buzagufasha nyine kugera aho ngaho so namubwira nyine niba ashaka let's say your platform ya Miss Rwanda definitely go for it in this space igufasha no kwiga so much ni nk'urubohero nabyita it's the modern urubohero aho kera twagiraga urubohero aho abakobwa bigaga ibintu bitandukanye so Miss Rwanda itanga a modern urubohero aho abari biga ku bintu bitandukanye bijyanye n'ubuzima bwabo
no kwiteza imbere bijanye n'iki gihe turimo ya Miss Rwanda 2021 ni Grace Ingabire umuntu yakwibaza ngo kwarabonye ikamba uretse ibihembo wabonye ariko byagweshe n'itike kujya guhagararira Rwanda mu marushanwa ya Miss World niki uzajyana niki wumva utegura cyangwa uteganya kuvuga ngo nzaserukana iki kizatuma ku Rwanda rushobora kugera kure muri Miss World rukaba rwana twari ikamba icyo nabivugaho nuko mbifatanyije na Rwanda Inspiration Backup mbese arimo kwitegura kwiga kwitegura nyine ibisabwa byose yaba ari mentally n'ibintu bindi bitandukanye kugira ngo tuzabashe guserukira u Rwanda neza kuko urumva ni ibintu nyine bishyashya kuri njyewe hamwe n'ibyo nari nsanzwe mfite muri njyewe ibitekerezo byanjye mbese goals zanjye ubumenyi mfite also nyine nkeneye training bijyanye n'indi competition ya Miss World so aho ngaho nyine nzafatanya na Rwanda Inspiration Backup kwitegura ku buryo turamutse tugiyeyo duhagararira u Rwanda neza mu tubazo tw'amatsiko wenda tuganira ku musozi w'ikiganiro abantu benshi bavuga yuko kuvugwa cyangwa se kuba icyamamare itangazamakuru imbuga nkoranyambaga bishobora kuba bigora umuntu kubasha kubyakira byaba n'ibyiza bishobora kukubwira ngo ukumva abantu bose baraniwe bashima niyo byaba n'ibyiza ariko noneho akavamo naba ntabwo umuntu ashobora gushimisha abantu bose byongera ngo ni ukuri kuri rusange abantu bose bazi ubasha kubimanajinga gute iki ni ikibazo cyiza cyane nk'uko navuze ko hari bimwe bishyashya kuri njyewe n'ibyo ngibyo bishyashya kuri njyewe njyewe nk'uko navuze ubundi iyo ufite inzozi iyo ufite a goal iyo ufite a dream iyo ufite ikintu ushaka kugeraho nyine ufata risque hari igihe ubona ko nyine izo risque zose zihari ariko ukavuga ikintu nyine kiruta izo risque ni iyo goal iyo nzozi ushaka kugeraho kandi akenshi ibintu byinshi all the greatest achievements involve great risk njye mifata nka parts of the risk involved in getting where I want to get, in achieving what I want to achieve, in creating the spaces that I want to create. Ariko nanone hamwe n'ibyo ngibyo ikindi nkora ni kutabirebaho cyane, kutabyitaho cyane, nka focusing on my mission, on what's driving me, kuko ni njyewe njyenyine uzi what's driving me, aho nshaka kugera, goals mfite, what I want to create, nga focusinga kuri ibyo ngibyo, kuri nibyo, n'ubundi nibyo biba byanzanye, naho ibindi mba numva nyine ari nyine ntabwo byageze ngo bikurenge iby'itangazamakuru n'imbuga nkoranyambaga wenda uvuga uti cyane wenda nko muri bootcamp hamwe babashyiraga kuri ya telefone wenda iyo mutabasha kumenya ibiri kubera hanze ariko kuva watorwa ntaho byageze ngo uvuge uti this is too much hari ikintu ufite nk'uko nabwiye nkunda ibintu byo kumenya how the mind works one of the things about the mind nuko ibintu you take in nibyo like that kind of affects your being and what comes out so you control what you take in control what comes out and what affects you so you should focus on reproductive then your whole being it really come and even becoming out to be productive so njewe rero I think kubera mba ndi kugendera muri iyo nzira yo focusing just on when we productive gusoma ibintu bikwinkaraginga kureba ibintu bikwinkaraginga kuba uri kumwe n'abantu batuma nyine developing urumva icyo gihe niyo wumva hari ibintu byinshi bitandukanye biri hanze ntabwo bigufataho kuko ntabwo ubiha umwanya ikintu uha umwanya nicyo cyangombwa niba uhaye umwanya kureba ama comments
atariyo ataguteza imbere then birakwaffecting so it's important to be regulating so don't look at those comments kuko nago uri kugarda umutima wawe so nyine mbese navuga ko the secret is garda umutima wawe urinde ibyo bintu nubirebe nubifocusinge aho gufocusinge on your action plan kubikorwa ugiye gukora ibintu biguteza imbere kumenya nibyo nyine bizatuma ugira health y'umubiri no kuba a blessing to the world akamoduka keza cyane usanzwe ugira permis Yes. I think maybe that's something that might be confusing. Yo ukunda kumenya ibintu bitandukanye. Hanyuma dusoza ikiganiro uragira ikintu ubwira umuntu wese wakurikiye Miss Rwanda ugira ubutumwa ugenera abo mwahatanye ndetse n'abo basapotinze kugira ngo irushanwa rirangire ubonye intsinzi ikintu navuga ni ndashimira Imana cyane icya kabiri ndashimira abantu batubaye hafi abantu bose bambaye hafi ni ukuri ndabashimira cyane icya gatatu no gukomeza kuduha support no muri uno mwaka tugiye kuza gutangira ibikorwa bitandukanye kuduha support mu buryo butandukanye aho tuzagenda tugana hatandukanye icya kane bararitiwe nizitangira iyo programme yo gukoresha dance as a healing method ariko also nyine as an exploration method bararitiwe tunatangira gukora ama espace aho nyine aba artiste batanga ubutumwa butandukanye bifashishije dance bararitiwe cyane reka dushimire rero buri wese wafashe akanya kareba iki kiganiro dushimire kandi Miss Grace Ingabire ku mwanya waduhaye kugira ngo tugirane ikiganiro nakwifuriza kugira imirimo myiza ndetse no kuzaseruka neza nka Miss Rwanda 2021.